Sheri, ubona ute? Sha, ndabona uri umuhungu mwiza, nta kibazo. Niba. Umva se bro, reba igihe twicariye hano, nta muzigo turagwira walayi. Ahubwo se ninde waduteye umwaku, mwana? Ibaze ko uyu munsi noneho se turarya ikimari ni ibisazi. Ariko shaho, ni wa mukobwa waduteye umwaku. Uriya mukiga man, ibintu yadukoreye ni Yaduhenera, yaduhenera. Ewana, ni Yaduhenera. ibisazi. Cyane njye nahise Ubu se mvana. dukora ikibana? Nahise mvanaho kabisa. Dutobora amazu se? Sha, umva. Ariko ejo bundi bari banyishe shaho. Ejo uriya munsi kuba waranabatorotse ni Ntabwo ibindi bintu ntabwo kabisa. nakongera gusubira kwa kiriya Hari kidini. ahantu ngiye man, nahise nanahaba. Ntaje intare nayitatamuye kugira ngo ewa ubashe kuvuga ati mfite umugabo koko. Nta kibazo, uwo niyo mugabo nashakaga, Imana yandemeye. Twagiye nabi, tubona ko turi mu ishyamba, tugende nta kibazo. Cyaze wabatayemo boro man, njye mbanze nanakurabure. Si wabibonye? Naragutinya. Si wabibonye neza neza? Nta muzigo uhagazemo se man? Umuzigo se sha mwana, ko nawe umaze? Nanjye urabona mfite maka menshi. Ndabizi, we nta kintu ujya wibura man, ndabizi, we nta kintu ujya Ariko se wibura. hepfo nta kintu uri kubona? Hepfo se reba ibyo ari byo, nta kintu uri kubona? Hariya kabisa twaronse kabisa. N'ubundi ntabwo ndenga hano, nta wundi, reka nze ndebe. Ye chéri, ibag barayijyanye, ibag barayijyanye. Ese ubundi kubera watinze byari byagenze bite? Ese man, Shora abajura. Ikibazo nari mfite cyari kimwe, uwo mukobwa duhurira hano mu nzira, ikintu nari mfitemo ni agafone Harimo gato, amafone. mukamera Walayi. Kamera ikomereze. We. Kamari nako gato man. Wowe se ubundi Twaduriye mu uturutse nzira he? man. Nkawe uruwe? Twaduriye mu nzira umusista. Muhuriye he se ubundi? Hano mu nzira man. Ako se chéri, si wambwira kuri boro? Oya man, oya. Oya. Muri gupfa? Uri bunkize. Reka nigendere man, ariko man nta kibazo. Buretse tugabane, tunganye, buretse tugabane. Turanganye. Buretse. Turanganye. Telefone ndabizi. Mureke twumvikane. Telefone ndabizi. Mureke twumvikane. Sibyo? Twumvikane. Turagabana. Mureke twumvikane. Buretse. Twumvikane. Reba ibisigayemo. Telefone nawe buretse kuyibika. Oya, ni gatuje, ntabwo. Oya, uyibike kwa Oya, ntabwo. Oya, yizane twumvikane. Yizane, yizane. Yizane. Shyira hasi nawe, shyira hasi nawe, shyira hasi. Usanze ari pochette byagenda. Oya, nta njye nabibonye man, yizanire mw'uyu mufuka. Ariko zana iyo Yizane telefone. kabisa. Yizane. Aha. Zana man. Akera, Yizane. akera. Abizi nimba nagucunze man, mba nagucunze. Abashara barebe. Nawe udakuramo boro hano ndi Ko se kukureba. ndakuramo bora? Zana njyewe ino boro. muziyongoza. Ndabizi harimo ibiceri bifatika, zana uyu muzigo kabisa. Umva gusa ureba ibyawe. Sigaye ibyo nababwiye ni pochette. Ni pochette agasigara kari. Oya, ni pochette. Murebe imizigo. Ah, inkweto bafunukuje. Umurara yari avuye ku Mubanze murebe hirya ko nta muntu, harimo imizigo. Nta mugenda. Oh, umva. Harimo imizigo Biruzuye. yataye. Biruzuye. Umwe natwara umupira, undi atwara inkweto, n'undi atwara ibyo. Dore na byeri. Hey, we. Dore na byeri. Akamuswera nara. Uretse, uretse, uretse. Harimo makeya nayo. Uretse iyi telefone pochette. Ko nta muntu ubari. Zosanze ari pochette. Ni gatushe seri. Mvanye mu No. Hari harimo telefone. Nyine reka mbabwire, sibyo? Bariye se. Twara inkweto. Bose. Nawe utwara Zaryamo umupira. desa nayo. Yose ubwo. Nawe utwara umupira n'aka gatelefone. Oya, ni gatushe. Telefone ntabwo yabaduhe. Gatushe, oya, gatushe n'inkweto. Ariko Pochette. tugurane. Murayirya ukwayo. Tugurane nayo, akira, akira nayo. Ntabwo zakwera, wowe zaguka. Oya. Nzajya. Ariko se mwana, njye ntabwo mumpenze. Oya, bag we harimo We bag n'izindi boro nuko harimo. Nuko muzi ko akazizi Imana ashaka. Nuko muzi ko nta nkunde. Sawa sawa, ntari. Byari bikaze. Oscar ariye. Subira abaze. Ya. Nta mutima mubi kabisa. Cyuye byeri, cyuye na ntuza sha. Agitima ki. Ewe. Apfa kurya. Yabemeje ndagaheba. Ni ziboro zirimo ibiceri kabisa man. Ahubwo ngiye gushakamo make. Amakuru ufite. Umva se dusubire man. Ari bi bro. Umva se naba wowe kuraturiye man ariko. Ako ndabari. Aha. Ahubwo tuzasubira. Mizigo dore. Ari bi mwana. Sawa. Umusa. Yo. Yarara. Nta mutima mubi. Icyakoze umuntu utarageze mu mugwa nawe ni ikirezi ndaga. Ni ikibwa man. Ari bi man tu. Man ndagasa. Ega. Ore nk'iyi asa nzamenya no kuyikoresha nko katya. Sayinda yirya tu. Ahubwo se bagipfungura uti. Nta maburo kigize habe. Ewe. Harimwo pasha. Ninjuri. Umupira. Telefone mama we, touch we. Ndagurisha. Izi zitungwa n'abakire ndabariye.